Ariko ni mu rugo, ntawe ukwinuba, ntawe ukwirukanye, ni mu rugo, waza ukanaba, waza ukanaryama, ukanagenda, ntawe ukwirukanye. Amaherezo. Ariko rero nawe ni ukwibera kugira umuntu. Rega mission naguhaye yarakunaniye. Ntabwo yananiye kandi nkiri kuyikora. Mwese umwana si uwacu? Si twe nk'uko twabiganiriye, si twe twamugena ibintu byose? Ahubwo wowe ufite uri gutekereza ko hari njye utanyizera, kandi wowe urangije kumpa icyizere cy'uko ugomba Ntabwo kunyizera. ari ukutakwizera. Iyo ntakwizera ntabwo nari kuba naraje inaha, urabizi neza. Ni wowe muntu wampaga amakuru ya nyayo mazima, sibyo? Si ubizi? Ariko kuva nagera aha ngaha. Areba, uri inshuti yanjye, uriya n'umukobwa wanjye, uko byagenda uko ariko kose twarabigusezeranyije, uriya mukobwa sibyo? Uza rero kugenda hano, ntawe n'umuntu n'uyu n'umwe ugomba kukwinuba. Baby, ntangiye kwiheba kabisa, ntangiye kwitakariza icyizere. Se aka kanya undi si ubu wari wigaragaza imbere y'uriya mukobwa? None nigaragaze gute se ku muntu ntari kubona? None se Ndamugera ntiyaje? imbere akandeba nabi, namuvugisha agahita yirukanka. Ubu koko. Yaje. Naje. Mwiriwe neza? Nyine. None se ko atagushyize mu nzu? Duhuriye aha ngaha, nari ndi Erega kwinjira. urukundo rwaramurenze, nta kindi kintu kiba kiri mu mutwe we uretse Anita. Yego, erega nibyo, buryo iyo ukunda umuntu uramushyigashyira mu buryo bwose bushoboka. Ariko kitamwumva. Ese wari wamara amajoro nk'abiri byibura udasinzira, utekereza umuntu, ukabura n'ikintu kiri kukurya kandi ukumva ufite uburibwe? Niko mbayeho rero muri iki gihe kubera niko. Ihangane pe, ihangane cyane. Ndi Kandi kwibaza. kumubwira ko yaje nyine, ariko twamutumye, we yari ari kumbaza impamvu twamwohereje mu cyaro, ariko twamutumye ko araza. Yego, ubu mu kanya gatoya arimo araza. Ariko n'ubundi noneho nubwo uje, urabizi yuko twabaye nka famille, waratubwiye uti ikibazo cyose mujye mumbwira, mbese duse naho dufatanyije nka famille. Buriya dufite ikibazo kandi kidukomereye kabisa, ku buryo njyewe nabuze ikintu Ni nkora. nayo mpamvu nyine utahise uza ngo umubone cyangwa mbikubwire. Dufite ikibazo Ikibazo Anita bwoko nawe ki? nawe yabigize. Mfite ikibazo, urumva, umugabo afite urubanza kandi rukomeye cyane, ku buryo tutarebye neza ashobora no gufungwa. Ariko noneho umucamanza dufite umwavoka, dufite déjà abavoka babiri batubwiye yuko urubanza rwose azarutsinda, ariko byose ni amafaranga. Mwese ikibazo mufite ni icy'amafaranga? Nari mfite ikibazo cy'amafaranga nibura nka miliyoni nka 13, sinzi nimba byashoboka. Ayo niyo yabateye ikibazo cyane? Cyane rwose, yaduteye ikibazo, kuko urumva eshanu twari dufite Ni nayo mpamvu Anita bamwohereje Reka nyine. mbabwire rero, reka mbabwize ukuri, sibyo? Ikintu icyo ari cyo cyose mwansaba njyewe ubwanjye cyampa Anita nagikora. Ayo mafaranga si menshi kuri njyewe, sibyo? Icyo nsabwa ndagikora, ariko namwe icyo musabwa. Njyewe reka nkubwire rero, umwana si njye wamwibyariye, si we fura yanjye. Nta wundi muhungu namuhereza ngo mvuge ngo anyambitse urugo cyangwa anyambitse cya kindi hirya bambara. Ni igiki, Fabi, kiriya kintu? Umwana ni uwawe, genda muguhaye. Iyo nibutse aho wankuye, gaturika nkavuga ishimwe. Wanshoboreye mu icuraburindi, unyereke inzira y'umuco. Uri mwiza iteka, mwami wanjye, ubutunzi bwose ni wowe, amahoro yanjye ni wowe, imbaraga zanjye ni wowe. Iyo ndi mu marira urampumuriza, iyo ndi mu byishimo uranyiyereka. Uri umutima wanjye, ni wowe nshimira, itabaza ryanjye mu nzira. zose. Uri mwiza iteka, mwami wanjye. Ubutunzi bwose ni wowe, amahoro yanjye ni wowe, imbaraga zanjye ni wowe. Niyo isi yose yanyihakana, nzakomeza mwizere, kuko wowe udahinduka. Wariho, urahari, uzahoraho. Uri mwiza iteka, mwami wanjye. Ubutunzi bwose ni wowe, amahoro yanjye ni wowe, imbaraga zanjye ni wowe. Mwami wanjye, ndakuririmbira kubera ibyo wankoreye byose. Wampagurukije mu mukungugu, unyambika ikanzu y'ubutsinzi. Ndakuririmbira Mwami, nzavuga imirimo yawe, ndetse n'imbaga yose izamenya ko Imana. Iyo ndi mu kaga sinzigera ntinya, kuko ukuboko kwawe kuranganirira. Wanshoboreye mu maso y'abanyamwaga, umunyunguza mu nzira y'amahoro. Ndakuririmbira Mwami, nzavuga imirimo yawe, ndetse n'imbaga yose izamenya ko Imana. Iyo ndi mu kaga sinzigera ntinya, kuko ukuboko kwawe kurandwanirira. Wanshoboreye mu maso y'abanyamwaga, umunyunguza mu nzira y'amahoro. Ndakuririmbira Mwami, nzavuga imirimo yawe, ndetse n'imbaga yose izamenya ko Imana. Isi yose izakubona, izagutangare. Imisozi, inyanja, byose bizavuga izina ryawe, kuko uri mwiza, uri nyir'imbabazi. Ibyo waremye byose bizagushima. Ndakuririmbira Mwami, nzavuga imirimo yawe, ndetse n'imbaga yose izamenya ko Imana. Mwami wanjye, uri mwiza, wandukuye mu mwijima, usubije mu mucyo wawe. Umunyururu warawumenaguye, yeah. Imana, uri mwiza, komeza ndirimbire. Imirimo yawe iratangaza, nzahora ngusingiza. Ntawungana nawe, wandemeye urukundo nubwo nari naratakaye, wanzanye mu rugo rwawe. Ibyo wakoze ndabyibuka, umunsi ku munsi unyubakira. Mbese ninde waguhiga, Imana yanjye ntagereranywa? Mwami wanjye, uri mwiza, wandokoye mu mwijima, usubije mu mucyo wawe. Umunyururu warawumenaguye. Wandemeye urukundo nubwo nari naratakaye, wanzanye mu rugo rwawe. Ibyo wakoze ndabyibuka, umunsi ku munsi unyubakira. Mbese ninde waguhiga, Imana yanjye ntagereranywa? Ibyo wakoze ndabyibuka, umunsi ku munsi unyubakira. Mbese ninde waguhiga, Imana yanjye ntagereranywa? Oh, Imana yanjye ntagereranywa. Oh. Iyo mbyutse mu gitondo mbona izuba rirashe, gahembo ku mutima kubera ubuntu bwawe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Muri byose wankomeje, umariye urampumuriza, ukantera imbaraga sha nkomeza urugendo. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Niyo ibicu byijimye hejuru, ndibuka ko wambwiye ngo ntutinye, wowe n'imbere yawe niho mpungira buri gihe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Muri byose wankomeje, umarira urampumuriza, ukantera imbaraga sha nkomeza urugendo. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Ibicu byijimye hejuru, ndibuka ko wambwiye ngo ntutinye, wowe nami imbere yawe niho mpungira buri gihe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Muri byose wankomeje, umarira urampumuriza, ukantera imbaraga sha nkomeza urugendo. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Ibicu byijimye hejuru, ndibuka ko wambwiye ngo ntutinye, wowe nami imbere yawe niho mpungira buri gihe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Ibicu byijimye hejuru, ndibuka ko wambwiye ngo ntutinye, wowe nami imbere yawe niho mpungira buri gihe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen. Ibicu byijimye hejuru, ndibuka ko wambwiye ngo ntutinye, wowe nami imbere yawe niho mpungira buri gihe. Imana uri nyir'impuhwe, wankikije mu nzira zose, nzahora nshima izina ryawe iteka ryose, amen.